ndakwakiriye ngo uhaye ikaze wowe udeme kutura kudukurikiranye ni kuri Mastermind 250 TV kora subscribe muri mutura ikora amateka y'abanyabigwi amateka y'ibyamamare abagabo badasanzwe ni mu byamamare gusa abastari bibihe byose ababayeho n'abariho ntahandi wakura amakuru ubwenge nk'aya ngaya usibye hano kora subscribe tugutangirire. Uyu munsi watuzanye nta wundi ni umugabo w'icyamamare, umugabo wamenyekanye mu cyiciro cya cyenda, nta wundi ni Ragnar Lothbrok cyangwa se Ragnar Lothbrok. Dore ko uyu mugabo muri Scandinavia amateka avuga ko na n'ubu ngubu ibyapa bikimanitse amazina y'abantu bashyizeho amatatu bose biyise ba Ragnar. Ni umugabo nyabaki, dore ko muri epithet bagiye kurisobanura bakamwita Hair Breakers cyangwa se Shaggy Breakers. Uyu yari umwami w'umunyabigwi wo mu bwoko bwa Vikings. What's your name? Ragnar Lothbrok. You are Ragnar Lothbrok, the one who sailed west. I believe there's a... Uyu wafatwaga nk'umusizi ubu ari mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe mu Rwanda ubu ngubu, ariko mu gihe cyabo yari muri middle age. Uyu ndi kubabwira Ragnar Lothbrok yari afite inzozi zidasanzwe. Nyuma yo gufata Scandinavia akayigira ubwami bwe, yashatse gufata Freshia, gusa ibitekerezo byaje kumubara byinshi. Ararota agira inzozi ashaka gufata ubwami bwari bukomeye Saxon England, ubu ngubu muyita Ubwongereza. Haragana mu mwaka wa 1936 mu cyiciro cya cyenda mbere y'isuka rya Yesu. Amateka avuga ko uyu mugabo yaje kugira abagore batatu, gusa umwe muri abo ngabo wari uw'isezerano. Umugore wa mbere yashatse bamwitaga Thola, naho umugore wa kabiri akitwa Aslog. Umugore wa gatatu nawe w'isezerano yari Ragata. Uyu mwami Ragnar Lothbrok ndi kubabwira yari afite abana bagera muri batanu. Uwa mbere yari Ivar the Boneless, akagira Vision Anyansari, akagira Sigurd Snake the Eye, akagira Yatseka, akagira Nauba. Ariko saba abantu bonyine yari afite, dore ko yari afite n'abandi bana babiri. Abo uraza kumenya amateka yabo, weho kora subscribe kugira ngo umenye byose. Uyu mugabo Ragnar Lothbrok wikundiraga ibiryo biryohereye. Amateka avuga ko ari we mugabo wenyine waje guhangana na Dragon, yahanganye na Dragon arayitsinda. Niko amateka atubwira, ushobora kubyumva kugira ngo ni ibikabyo, gusa amateka arabihamya. Uyu mugabo wafatwaga nk'umusizi yaje kwigerereza, atera igihugu cy'Ubwongereza n'amato abiri gusa. Nkwibutsa ko iki gihugu cyari igihangange, cyari igihugu kidasanzwe, cyari gifite abami bakomeye. Ntibyaje kumukundira, dore ko byaje gutuma agera ku iherezo ry'ubuzima bwe. Umwami Ella wo muri Northumbria wari umufitiye inzika idasanzwe yaje kumufata aramwica, amwica urw'agashinyaguro, amuta mu rwobo rw'inzoka gusa. Uyu mugabo Ella wo muri Northumbria ni muntu nyabaki? Ese uyu Ragnar Lothbrok mbwiye mu ncamake we ni muntu nyabaki? Kora subscribe nkubwira na byinshi birenze ko reba ikibi. Ni Ragnar Lothbrok tugiye kureka uno munsi. Weho kora subscribe kugira ngo ubimenye byose. Ni kuri Mastermind 250 TV, kora subscribe none aha ngaha. Kwatangiye. Dore inkuru y'agaterera nzapa y'umugabo Ragnar Lothbrok. Uyu mugabo wamenyekanye mu mateka y'abanyabigwi muri Iceland mu cyiciro cya 13. Muri Iceland
mu mwaka 770 nibwo ubwoko bw'intwari z'abanyabigwi bwaje kongera kubaho mu miryango y'abanyascandinavian, niho bwaje kugaragara, ari naho bwaje kugirwaho iherezo n'urupfu rw'umugabo wamenyekanye Ragnar Lothbrok cyangwa se Ragnar Lothbrok. Inkuru ya gateranzamba y'umugabo w'amateka ni muri Iceland tugiye kugaruka ubu ngubu. Yaje gutuma Iceland iza kuba igihugu cy'igihangange, ikongera gutinywa. Uyu mugabo wuzuye amateka ni mugabo nyabaki, ni Ragnar Lothbrok. Iyi nkuru yatangiye mu bwana bwa Aslog. Nkwibutsa ko uyu Aslog ndi kukubwira ari we mugore wa kabiri wa Ragnar Lothbrok. Uyu nguyu amakuru dukesha Ancient History Encyclopedia avuga ko uyu Aslog yari umukobwa wa Sigurd na Brynhild. Aba bari abagabo b'abanyabigwi, bari mu bwoko bwa Dragonshire na Valkyrie, aho ni mu Budage. Uyu Aslog ababyeyi be bapfuye afite imyaka 3, aza kwakirwa n'umugabo w'umukene wo mu bwoko bw'aba Klaka, aho hari muri Norway. Uyu mugabo yaje kumuhisha kugeza ubwo Ragnar wari igikomangoma cy'umwami Sigurd Ring, umwami wa Denmark, yaje kuba umusore w'umunyabigwi, umunyamurava wahuraga ahanganye kugira ngo arebe icyateza ubwami bwe imbere. Uyu Ragnar Lothbrok intambara ya mbere yarwanye yafatishaga umwami Jarir wo muri Gotland. Umujyi watewe n'inzoka zidasanzwe, baje kubohoza, bararwana koko, guhangana n'inyamaswa si ibintu byoroshye, gusa baje kuzitsemba zose bazishyira hasi. Aka niho umugabo Ragnar Lothbrok yaje kuba icyamamarire bwa mbere, dore ko uyu mwami wo muri Jarir yaje kumuhemba, amuha umukobwa we, bakurana ubukwe, yamuhaye Thora, baza gushyingiranwa. Uyu Thora nkubwira waje guhabwa Ragnar nk'igihembo. Baje kubyara n'abana 2, abo ni Eirik na Agnar. Abo bana 2 namenye ko abandi 5 nakubwiye hambere. Thora yaje kurwara arapfa, Ragnar agahinda karamwica, agira umujinya, gusa nta kindi ari gukora, yaje kubyakira. Mu gihe cy'amapfa arimo aratembera, Ragnar yaje guhura n'umukobwa mwiza cyane, umukobwa w'igikundiro, umukobwa ufite ubwiza budasanzwe. Reka amateka tubwira, uyu nta wundi ni Aslog, bahuriye muri Norway. Ahangaha ni mu ifamu ya Klaka. Byaje kugenda bite? Uyu mukobwa amateka tubwira yaje gukunda ndetse na Ragnar Lothbrok. Ese Ragnar yaje guhura ate nawe na Ragnar Lothbrok? Kora subscribe kugira ngo umenye n'ibi ngibi bindi. Igice cyacu cya mbere cyo kuri Noki Documentaire nta tukigarukirije. Kora subscribe nawe kugira ngo umenye ibizakurikiraho. Ufite amatsiko yo kumenya ngo uyu Aslog baje kubana bate? Ese Ragnar we byaje kugenda bite? Nta handi amakuru ubwenge nk'aya ngaya ava, usibye kuri channel yacu Amasterman 256 TV. Kora subscribe kugira ngo ukomeze kuryoherwa.